Nangiye kubatuza cyane mwese mukicye na Verse Mode Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya MODERI z'Amaribaya, MODERI nziza cyane, MODERI zikunzwe, MODERI zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye, kura like, kura subscribe, kura na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Mode Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muziki ufite ndabateguriye. Ngo komeza rero video naguteguriye, MODERI ziracyaza imwe ku yindi, kandi video ni buri munsi. Uyu munsi zamba video nkubwira ati kora like n'imbere video wayishimiye, karobota rakora subscribe wayikora, nkubwira kandi ngo byose turabyikorera. We'll be right back.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV kumbwira ati byiza biracyaza na ejo umuzindi modeli nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasubirira amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige